Guys, reka mbasoze kandi befurize ibihe byiza mwe tubana kuri YouTube channel All-MINIG-UPDATE. Njye wasoza nisa musoni ngwisanzwe tubana ku mbuga ngone ya mugamo maze kumenyero ukare 3 All-MINIG-UPDATE YouTube channel hano turi kumwe ndetse no kuri group ya WhatsApp All-MINIG-UPDATE no kuri X hose turahabaye 5 kwa 5 A1. Amakuru tuyabahereza neza step by step ibintu bimeze neza. Ubwo rero izo mbuga ngone ya mbago kare 3 urundi rugiye kwiyongeraho ni Telegram narwo tugiye kuzabwifashisha cyane kuko impamvu tugiye kurwifashisha gona cyane kurenza no kuzatwa WhatsApp hari giye WhatsApp yiri settinga murabizi mwese WhatsApp kaje gukora kana yikuyemo cyangwa se bigasaba kuhindura application cyangwa se guhindura phone ibindi phone rero bujya za message zose warufite nta nimwe igaruka kuri WhatsApp byo ni ibintu muzi inyinshi zitazigenda ariko Telegram ibyabavuzwe mu mwaka ushize mu kwezi kwa gatano niyo byaba ari mu kwezi kwa mbere ukijoininga niyo waba ari gukijoininga bwa mbere ibyo bavuze kera byose wowe niyo wabari kugikora sign up kuri Telegram ukajoininga ya Telegram group cyangwa se ya channel ewa nibyo bavuze kera urongera ukagaruka ukabihasanga bihagaze bwuma niyo mpamvu iyo Telegram rero niyo dushaka kuzayihagurukira abantu tukaba ariho tujya ikiza cyayo noneho yakera n'abantu benshi nabyo kuvuga ngo tuzaduhora dukreate nga amagroup reka group imwe ijyamo abantu barenga n'ibihumbi ijana nicyo kiza cya Telegram rero nayo tugiye kuzayihagurukira kabisa ariko nayo irahari All-MINIG-UPDATE kubakeneye ku joininga link muzayibona kuri group ya WhatsApp All-MINIG-UPDATE munda kuyibahereza. Yes, izindi mahingi zigiye zitandukanye rero nkuko narindi kubikubwira kora subscribe kuri iyi channel ndetse na kandi kunzigira kugira ngo amakuru dusohe ugiye uba mu bambere babasha guhita bayabona 5 kwa 5. Ikindi reba muri description y'iyi video urahita ubona mu link ya YouTube ya WhatsApp All-MINIG-UPDATE iyo groupe muri description y'iyi video abatazaho description iri hari abantu bamutanaza hari ureba iyi titre y'iyi video reba ahantu handitse akagambo ngo mowa kari munsi urakabona kanditseho ngo mowa ugakandeho urahita ubona link ya WhatsApp yo nagwawe birwa kuyibona uyikandeho ubundi ujoining iyo groupe ikindi noneho ubwo mufollowing no kuri X ndetse na Telegram hose turahabaye izose ni mining rero dore izose ni mining izose zitezeho kuzatanga amafaranga hari niza yatanze ewan narababwiye ngo 2024 ni ibirori gusa ni ibirori by'amafaranga y'ikoranabuhanga ku muntu wamenye mining ewan umva ni ibirori gusa n'ubunje kuvuga ibintu by'ibirori by'amafaranga gusa kwagiye rero izose rero mining nkuko nandi kubikubwira hari niyo udafite reba muri description y'iyi video link or izi zose urutonde rwazo zose link ewan imwe kuyindi imwe kuyindi n'izina ryayo biriho uri bashe kuyijoininga utangire mining my friend ikinzenye muri iyi video rero ngiye kuvuga kuri mining ebyiri update zazo nabo nshaka no kuzitindaho mfite mining ya ice network update ndetse na Athene izo zitanga update ya listing ewan imeze fresh cyane igaragarira buri wese ukwiriye kumenya ariko harimo n'amategeko n'amabwiriza turiko turagendana twagere kamere kuri ice network abantu nago baherukaga kumva n'amakuru yayo iyi ice network rero ndifashisha X yabo ngiye nzayambahereza amakuru ibintu mpamba abantu bamwe mba numva bavuga ngo ngamakuru ngo sinzi tubaza tuzaho bayakuye amakuru ngenzajya nyabihera tunyuze muri X nawe niba ushaka kugenda wigireyo wirebere na amakuru baraye basohoye first of all reka ndebe X yabo dore ngiyi hano muri platform dore ngiyi tujye kuri X yabo bireta byijyanamo direct ngibi miliyoni ebyiri z'abafollowers uyu ugeze ahangaha rero hari post baraye basohoye igaragaza kwa updatinga application yabo kuri latest version ariko harimo akantu k'ubwenge barakubwira ngo you can now choose a smaller value of pre-staking or remove it ni ukuvuga ngo nyuma yo kwa updatinga application yawe uraba ufite uburenganzira b'abantu babandi mwastakinze igihe cy'imyaka 5% bakaba no kubikuza ukaba nta kintu wigeze ubona ubabonewe umuti wowe cya mbere ikintu ugomba gukora none aho tuvugana genda updatinga application yawe kuri Play Store nusoza kwa updatinga application yawe ubu nonaha uraba wemerewe kuba wacuzinga uburyo kibwo kuri staking reka wenda tubyifashe nanjye ngiye wose nkujya kubikora dore pre-staking ngi hano iyi pre-staking nuvuga ngo murarebe iyo maze gukora update application wemerwa kubihindura dore do biragenda bikazamuka bikamanuka bika umwaka urawutwara ukagarura do murareba ko byamaze gufunguka ushatse wabimaraho burundu biremewe ukavuga uti ngiye sinshaka gustakinga no burenganzira bwawe cyangwa suka kurura nyine kuzuza nabwo no burenganzira bwawe cyangwa sukimura ugashyiraho wowe wumva ushatse noneho ubu biri kwemera ariko mbere ya byose birakorwa n'umuntu wa update inza application
mukora update ya application murahita mubasha kubona iyi future nuko mubona abanyiriyo bari kubivuga E1 iyo ni update ubundi yo kuri IC network ibindi byo kubikuza ni buri kwezi nyine mpaka mu mezi 10 ibyo byo nago byahagarara mpaka mu kwezi kwa 10 buri kwezi tugenda baduherezaho mpaka ugakomeza ukagenda ukanubigera ku itariki 7 z'ukwezi kwa 10 niba nibuka neza ubwo izaba mainnet ijya ahagaragara fresh yes ubwo update ya IC network mbere na mbere abantu bibabwire nage ibi wabibona utakoze update ya app jya kuri Play Store yawe cyangwa se App Store wa updating application urahita ubona gukora pre-staking ewana byivanaho bigaruka ukora uko byumva wowe kabisa ushyiraho wumva ushatse ku bantu mwari mwananiwe kubikuza mwari mufite na nyinshi urabyimura ushyiraho ushatse ndakeka muri kubibona ko birahinduka ubwo nanasoje nago nyigikomeje twagiye kuri Athene iyi Athene rero ku munsi wejo murabyibuka ko nabaye na update mbasobanurira ibintu byari byerekeranye na coin zanyu cyangwa se za zira James mutabonaga mbabwira yuko zari ziri muri system abenshi ndakeka mwamaze no kuzibona niba utarana zibona nongere mbigusubiriremo tegereza nibura hagati y'iminsi 3 za James zawe bari bazitwaye uze kureba neza uraza kubona zaje hano kuri Athene nange dore bamaze kuzimereza zirenga 200 Athene zo bakumva se muri za James nari mfite rero nawe niba utarazibona nari nawe busobanuye muri video ejo nabanje kubahereza mbabwira ngo nibura biratwara igihe cy'iminsi 3 niba utarazibona gutegerejeho gato utuze uzazibona iyi minsi 3 nago izashira utazibona gusa nzi ko abenshi ubuzaje pe zaje nange ndabona zaje ewana ibintu bimeze neza cyane rero reka nifashishe X yabo wenda kugira ngo nkore ibintu bimeze fresh nanone reka nifashishe X yabo iri hehe ngiyi X account iyi X account yabo rero ibyutsira amakuru ukwiriye kumenya nibura nk'abiri cyangwa 3 rikanya kubwire inkuru ya mbere yuko ngira ibindi bintu ngubwira hariho reward zo kuba watsindira James ibihumbi 3 dore ngiyi inkuru nani sadira chao yesi nkuko uri kubibona rero nyine isaha nagirashira iyi reward rero izi reward wenda mbere yuko mbisoza reka umve ibisabwa kugira ngo uyitabire ibi byose turabifite pe niba ufite Facebook ukaba ufite Telegram ukaba ufite X ukwiriye kwitabira iyi giveaway ishobora kuzatanga ibihumbi 3 bya James uzibonye izi ni nyinshi izinuza ni nyinshi James ibihumbi 3 kuri buri muntu uzabyitabira akabikora neza fresh ibihumbi 3 bya James bazahita babimuhereza muri uku kwa kabiri uti bimeze bite rero nuvuga ngo mbere na mbere ugomba gufollowing izi step ngiye kukubwira ngiye namaze no kubikora ariko singombwa ngo nirwe mbitindamo kuko nago mbaca ko video iba ndende barakubwira bati urafollowinga twita X yabo ubiyo ni ya mbere ndetse unasharinge fine deposit iyo niyo task yange numara kubikora uraretinga application yabo kwa kundi abantu nago mubimenye hari ukuntu ujya kuri Play Store bakakwereka gutanga turatunyenyeri usaba kugenda ukadutanga ukanandika wenda muri description utugambo nyine wenda ushimagiza cyangwa se ugera gute kuri Play Store yawe cyangwa se App Store iyo usoje kubikora ufata screenshot y'ibyo ngibyo wakoze waretinze ya zanyenyeri wazikiza wazigiza ubururu ndetse wanamaze ku kwandika ayo magambo ugafata iyo screenshot ukaza kuza kuyikenera mu kuza fomu ubundi ukajoininga Telegram muri channel yabo ndetse ukabana abafollowinga kuri Twitter nako kuri Facebook iki giye umaze kubikora wuzi form muri kubona hano hasi bari kutwereka iyi form rero iyi event ugomba kuba kugeza ku itariki 24 z'ukwezi kwa kabiri muri kubyumva rewards kazatangwa ku itariki 27 z'ukwa kabiri murumva ko uminsi iracyahari ariko wabikora hakiri kare ibintu bigikunda iyi form rero kuyuzuza nuvuga ngo ushyiramo amazina yawe ukoresha kuri X ugashyiramo post ya link wa postinze ya sharinze ya X ya post ya biri pined iyo link ukaza kuyikenera ukaza gukenera izina ryawe rwo kuri Facebook ugakenera konti yawe yo muri Telegram ukaza gukenera ya foto nakubwiye ya screenshot wafashe uri creating application kuri Play Store cyangwa se kuri App Store ukamara gufiringa ndetse na email ukoresha kuri Athene yawe account ukaza kwisubmitinga mo nyuma ukasubmitinga iyo event ubwo niyo mbanje kubereka ishobora gutanga ako kantu ibyo ni ibintu ugomba kwitabira birakunda iyindi post iyo imaze hakanya gato nyuma yayo barakubwira ngo niba udasobanukiwe uno mushinga gose ushatse wareka kwiruhuma ininga kuko uyu mushinga
ewanu uri seriye my friend rero natinze kugira ngo natende no magambo ibyo byose sinyeneye kwirwa mbisoma byo byukuntu igiye kujya gizende zamuka muri Athene gaming ahubwo nje kukubwira yuko dore inkuru bari kwa yanditse hano bari kwivugira bati Athene will be listed on Binance OKX ETC in quarter 3 2024 with initial price of 5S. Nuvuga ngo Athene igomba kujya ku isoko kuri Binance na OKX n'izindi exchange wenda batavuze bavuze izinzingenzi niba ari ibintu bizaduhirikajyaho koko akubwira yuko muri kota ya gatatu ubwo ni hagati mu mwaka urebye umwaka wenda kurangira amaho ngaho bakubwira yuko igomba gutangira ni igiciro cy'amadorari 5 cyo nicyo giciro zatangira na bwa mbere na mbere mbere yuko itangira ijya kuri Binance cyangwa se kuri OKX izi nizo exchange babashije kubanza kutubwira bwa mbere mbere ya byose rero ariko harimo namabwiriza barakubwira ngo please note that inactive account for 3 weeks we have their gems number set to 0 ubyumve byumve neza abantu mukunda gusiba gureka ku mininga dore nimwe bari kubwira nuvuga ngo uzajya usiba ku mininga nibura ibyumweru bitatu bikurikiranye wanga ku mininga izo wa mininze zose zizajye zitangirira kuri 0 ibyo byose abantu benshi mwagiye muhura nabyo kuri avive mukabona ko yinizanye zose bazitwaye ice zone A1 uko azi mininze niko zishiraho rwose zo buri saha rero na Athene niko bimeze nuvuga ngo nyuma y'igihe cy'ibyumweru bibiri konti zaje biri inactive kwinize zaje zitangirira kuri 0 uzajya ku mining ubone bagutangije kuri 0 rero abantu nyaboneka muhagurukire gukora mining mining dore yaranahindutse wenda tubiye muri app yabo mining ubwisigo ikorwa mu masaha 12 urumva na amasaha 12 basigaye batanga amasaha 12 ubugomba kuyubahiriza ukayakurikirana neza neza ushatse wajya ubikora ukajya mininga mu gitondo ubyutse na nimugoroba ugiye kujyama ukongeroka mininga amasaha 12 nibura kabiri ku munsi ukajya ubizirikana ukamininga ubwo rero update yari hari nuko iyo giveaway irahari nkuko nari maze kubibasobanurira ndetse hani hanari nuza ko izaristingwa nyine mu mera z'uyu mwaka kuri Binance na OKX ibyo byose ni ibintu bari kwigaragariza iri Athene gaming turi kuyikurikirana nta makuru kugira ngo nayo tuyisobanukirwe neza abantu tutwayitabira nuburyo cyufata USDT zawe ukazishyira muri platform ukagura ziri ya Athene ubundi ukaba niba ari ugukina amagame sinzi ukuntu bigenda ariko turaza kubikurikirana nabyo amakuru tuyabayeho neza nago ngenze njye navuga ibintu natasobanukiwe neza ngo nze bibahereze reka ubwo mbaye niyo mavuga iciho nigenda ariko icyari kiriho nuko umbigomba kumenya yuko Athene niba ari umushinga wa nyawo kuko uzatanga amafaranga uzaza nibura iri hagati y'amadorari 5 igihe izagera ku isoko kuri Binance na OKX niko banyirayo bivugiye 5-5 mukomeze mugira ibihe byiza rero update nari mfite za rizo ngizo IC network mwabyumvisha abantu ukeneye gukora pre-staking cyangwa se gukuraho iriya staking murabyemerewe ibindi byose turi kumwe kugira ngo amakuru ajye abageraho 5-5 ndabashimira rero mukoresha kuri bagenzi banyu ibihe byiza kuri mwe mwese ciao ciao tuzahure muri video z'ubutaha ibintu bimeze neza cyane.